Greetings, Murahoneza. Amahoro imana akomeza abane namwe. Nkuko bisanzwe nyine ni Last Colonel. Rastafari. Ni Last Colonel nkuko bisanzwe rero kugira ngo tuganire, twibukiranye. Mike tuganira twibukiranya ntabwo tuganira mbabwira amasomo mashya ahubwo tuganira twibukiranye. Igihe cyose rero uzansanga ndi kukwibutsa ibintu usanzwe uzi ariko wari waribagiwe se cyangwa se usanzwe wibuka ariko ugiye ndi kuguhwitura muri make waratereyeho utwatsi. Inshingano zanjye rero ahangaha no kukwibutsa uyu munsi topic y'uyu munsi reka ndaje nyibabwira ariko banza please kora subscribe cyangwa se kore follow ubundi tukomeze tujyane. Link iri muri bio aho hejuru biraterwa n'urugo uriho cyangwa se urebe hasi. Rastafari. Rastafari again. Niba wamaze gukora subscribe, kuba wamaze gukora follow kugira ngo dukomeze tubane, reka dukomeze ikiganiro cyacu. Uyu munsi topic y'uyu munsi turaganira ku bantu. Ndabanze mbasuhuze, ndabanze nsuhuze abantu mwese. Greetings. Ndikuye ku mutima ndabasuhuje abantu mwese. Mutavukiye mu mijyi, abantu bo mu nkengero z'imijyi, abantu bo mu mijyi iriko itari imijyi nyirizina, uyu munsi ushobora kuba ari imijyi. Cyane cyane by'umwihariko abantu bavukiye mu nkengero cyangwa se mu byaro. Abantu bavukiye mu byaro dusa nk'aho duhuje amateka, nanjye ntabwo navukiye mu mujyi. Amateka yuko mbere yuko uva mu rugo iwanyu ugira ngo ugende cyari ikibazo gikomeye kuko iwanyu ntabwo bigeze babyishimira. 99% by'abantu bari mu mijyi uyu munsi bageze no kure hashoboka, ntabwo bigeze bava iwabo bishimiye iryo genda ryabo, kuko kuva mu nzu z'iwabo zo mu byaro bagiye kuba mu mujyi cyangwa se bagiye gushaka ubuzima mu mujyi. Ndabizi ko byabagoye, njye ni umwe muri abo, cyane ko njyewe nta ruhushya natse kuko ntabwo nari guhabwa. Bivuze ngo nafashe icyemezo, nyuma yo gufata icyemezo nawe ushobora kuba uri muri abo bafashe icyemezo kuko uruhushya batari kuruhabwa. Nyuma yo gufata icyemezo ukagenda ukajya gushaka ubuzima ariko intego ari imwe. Uyu munsi rero kwari kubibutsa mwebwe mwagiyeyo nabashimira, ariko ndashaka kubwira abantu ku buzima bwo kuva iwanyu cyangwa se bwo kuva ahantu wakuriye, ahantu wavukiye ukajya ahandi, inyungu zawo ntabwo ari inyungu ngiye kuvuga, ahubwo ngiye kuvuga umumaro uri mu nyungu. Murabizi neza cyangwa se turabizi neza ko uko byagenda kose tubayeho ubuzima bw'ibyo twanyuzemo, ubuzima bw'ibyo twize, ubuzima bw'ibyo twabwiwe. Nta bundi buzima tubayemo n'ubwo buzima. The experience, the realities and what we've been told, nibwo buzima dufite, nibwo buzima twabayemo. Kuba nta mpinduka rero ihari, kuba ari byo tunyuramo, kuba ari byo twahuye nabyo, kuba nibyo twabwiwe, niyo mpamvu turiho ubuzima. Ibyo rero kugira ngo ubimenye ntabwo wabimenyera iwanyu gusa, cyane ko iwanyu hari ibintu bidahinduka. Ndasuhuza abantu mwese mukiri bato, imihanda y'iwanyu yari minini cyane, uyu munsi mukaba mujya musubiramo mugasanga imihanda yabaye mito cyane. Amazu y'ibikomerezwa mwari mufite muri karitsiye iwanyu mwatinyaga mwubahaga bitewe n'uko mwabitaga abakire, uyu munsi iyo ugezeyo inzu yawe uyikora ku gasongero, inzu y'urugo rugo uyikora ku gasongero, ku buryo bibwira ko inzu ishobora kuba yarabaye ngufi cyangwa se yarabaye ntoya kuko wayibonaga ari inzu y'igikomerezwa nini cyane. Byose byatewe na experience, ibyo wanyuzemo n'ibyo wabonye. Hari amazu wabonye bimwe bya wa mugani ngo umwana utagera iw'abandi agira ngo nyina niwe usonga bunini. Ku bantu rero bari mu byaro, ku bantu bari ahantu bavukiye bakababona bitagenda, nshuti yanjye urasabwa kuva aho hantu ukagera kure, ukajya ahandi, ukimuka ukajya ahandi, ukajya kureba uko ubundi buzima bubayeho, ukajya kureba uko abandi bantu babayeho, ukajya kureba amateka y'ahandi, ukajya kwiga imico itari imyifatire ahubwo imico y'imiterere y'ubuzima, kugira ngo ubashe guhindura ibyanze guhinduka ukiri iwanyu. Rastafari, njye ndibigaruka koroneri, ndi nka kugira ngo tuganire ku buzima bwanjye, ku buzima bwawe, ku buzima bwacu,
muri rusange n'ubuzima bwabo, ariko tuganira ku byo twabonye twumvishe cyangwa se tunyuramo umunsi ku munsi, which is ko bihura neza cyane na bwa buzima navugaga mu kanya kashize. Iyo ugeze hari ahantu hatari iwanyu wimutse, hari ibintu uba ugomba gukora, hari ibintu uhura nabyo kugira ngo bikwigishe ubuzima. Mbere na mbere uhura n'abantu bashya. Abantu bashya ni nabo musohokana, nibo baremye ubuzima bwawe. Abo bantu musohokana, abo bantu musangira ubuzima bwa buri munsi, nibo baremye ubuzima bwawe, nibo baremye imico yawe, nibo baremye imyifatire yawe, nibo batuma ubwonko bwawe burushaho kumenya icyo gukora n'icyo kureka, ni nabo batuma iterambere ryawe uyu munsi riri hasi cyangwa riri hejuru. Kuko iyo umenyanye n'abantu badafite ntacyo baguha, simvuze ko kumenya n'abantu badafite ari kosa, ahubwo kumenya n'abantu badafite nyine baguha ibyo bafite. Burya inshuti ziguha ibyo zifite. Inshuti ifite bitanu yabiguha, ariko ufite n'inshuti ifite ijana ariyo ukeneye yariguha. Bivuze ngo inshuti tugendana nazo, dusangira nazo, twicarana nazo, tuganira nazo, ni igice cy'ubuzima bwacu, ni igice cy'iterambere ryacu. Ibyo ntibihagije rero, kuko iyo ugeze hanze wadahuta cyangwa se wiga ukuri utigeze kumenya. Mukuri utigeze kumenya rero ushobora kuba uri iwanyu wumva ko gucuruza ihene aribwo bucuruzi wakora ugeze n'i Kigali, kubera ko mu cyaro wacuruzaga ihene, uramutse ugeze n'i Kigali uzacuruza ihene, ndabyemera cyane. Ariko iyo ugeze ahandi hantu, ahantu hashya kuri wowe, hari ibikorwa byinshi bihakorerwa bitandukanye n'ibyo waruzi. Hari igihe birangira uhinduye imyumvire, hari igihe birangira wize byiza kurushaho, hari igihe birangira ubimenye mu impano wari ufite. Ntabwo ari byiza rero kuguhama ahantu hamwe igihe cyose, aho hantu hamwe uri hatakuzanira impinduka nziza mu buzima bwawe, ahubwo ni byiza kushaka shaka ahantu nanone hashobora kuguhindurira imyumvire n'ubuzima. Turabivuga, abantu barabivuga, urabivuga, nanjye ndabivuga, ariko ntabwo ndi kubikubwira kugira ngo nibisomo rishya mu buzima bwawe, ahubwo ndi kukwibutsa ibyo usanzwe ufite, kuko buri muntu wese afite ubushobozi bwo kumenya ibi byose nzi kandi asanzwe abizi. Ahubwo aho turi, aho uherereye, ni igice kimwe cy'ubuzima bwawe kikwibagiza ibikurimo, ni igice kimwe cy'ubuzima bwawe kikwibutsa ibyo utamenye. Aho uri muri aka kanya ni igice kimwe cy'ubuzima bwawe kikwigisha ibintu bishya, ni igice kimwe cy'ubuzima bwawe kiguha ibintu bishya. Rastafari ngende bigaruka koroneri, ndi last corner. Ntabwo ndi kubivuga kubera ko ndi umurasta, ahubwo ndi kubivuga ko ndi umuntu ufiteho ubwo bumenyi. Ubwo bumenyi nawe urabufite, kewe bumenyi mfite ndi gukoresha ahangaha ni ubwo kukwibutsa, kukwibutsa ibyo uzi ushobora kuba warirengagije, ushobora kuba usanzwe ukora kugira ngo noneho urusheho gukomezanya wa murego wawe cyangwa se unazamuke kurushaho. Dukomeza kuganira mu kiganiro cyacu. Topic y'uyu munsi twasanze ari ukuva ahantu hamwe ujya ahandi, cyane cyane ku bantu bavuye mu byaro baje mu mijyi gushaka ubuzima. Ndabasuhuje cyane kandi icyubahiro cyose ndakibahaye, kuko mwamenye byinshi kubera ko mwafashe intambwe ya mbere yo kwimuka aho hantu mwari muri. Hatari habi, hari imiryango yanyu mukunda, hari ababyeyi banyu, abavandimwe banyu, ariko mukahava kugira ngo muce imigozi yari iboshye ibyo mwifuzaga kugeraho, ibyiza mwifuzaga ariko bitaziye ku gihe. Rastafari ngende bigaruka koroneri, ikiganiro cyacu kiriho gukomeza, kuko nabivuze muri video za mbere zabanje, tuzajya tugira ikiganiro ku wa gatatu, tuzacyaporodinga kuri channel yacu ya YouTube, no ku wa gatandatu. Ikiganiro kimwe cy'Ikinyarwanda n'ikiganiro kimwe cy'Icyongereza, ubwo ni ibiganiro biri mu cyumweru. Rastafari ngende cyari umutumirwa umwe kuri channel zanyu, channel ya YouTube I am Colonel Official, TikTok, Facebook ndetse na Instagram. Ariko nkunze gupostinga cyane ubu tuvugana ni YouTube, kuri YouTube channel yanyu nkaba nkiri umutumirwa wa mbere nkuko nabivuze, ndacyari umutumirwa umwe, ariko vuba cyangwa bidatinze turimo turarenjinga cyangwa turimo turategura uburyo twagira umutumirwa urenze umwe kugira ngo ikiganiro kirusheho kuba ikinyungura bwenge kurushaho. Mbibutsa ko mu kiganiro cyacu ubutumwa buzahora buri bwiza, positive message, ntabwo tuzajya tujya ku ruhande.
hari amakuru atatureba kuko hari abafite inshingano zo kuyatambuza. Twega amakuru yacu ni amakuru meza, urukundo, amahoro, ubumenyi bw'umuntu, ubumenyi bw'iterambere. Ibyo ni byo tuzasangira. Rastafari ngende bigaruka koronere. Ndacyari umutumirwa wa mbere kuri chano zanyu, chano dusangiye, chano duhuriraho jye namwe kugira ngo tuganire. Ikiganiro cyacu kirakomeza. Twarimo tuganira kuri topiki twise iyo kuva ahantu ujya ahandi. Kuva ahantu ujya ahandi ariko ahantu mu mwanya. Muri ubuzima bwacu rero, iyo umaze kwimuka, umaze guhura n'abantu bashya, umaze kugera ahantu hashya, wiga noneho ibintu bishya. Mu bintu bishya wiga rero, wiga imikorere mishya. Uratungurwa kenshi kubera ko uba wageze ahantu hashya. Aricyo twakita mu rurimi rw'amahanga new challenges. The new challenges ni ahandi uzisanga kuri arutoze ntacyo byari bitwaye wanyu. To be honest, reka nihereho jyewe. Njye navuye mu cyaro, nari maze kuba agasore k'ingimbi, kamaze kugimbikamo ndetse birushijeho. Ariko koga ntabwo ari umuco. Koga natangiye koga by'umuco kubera ko maze kwibonamo nk'agasore katangiye gutinya inkumi uko bambona. Nabandi bakuze rero twajyanye koga, ntabwo koga kwari kogera mu rugo. Mu cyaro buriya bagira ahantu henshi bogera, baba bafite umugezi bogeraho uhuriraho n'abasore. Ibyo tuzabigarukaho n'ubuzima bwahahise, ha buri muntu wese ukuze. Ariko icyo nashaka kuvuga, koga ubwabyo uzasanga koga atari ingenzi cyane. Ngo woge mu gitondo ugiye mu kazi, uzere koga no kumugoroba ugiye kuryama. Koga mu cyaro twogaga rimwe tuvuye mu kazi, tugiye guhagarara ku gasantre, tugiye guhurira ku gasantre, dutaramiraho kumugoroba kugira ngo umugoroba wo kuryama ugere tujye kuryama. Bitandukanye n'i Kigali, bitandukanye n'indi mijyi yose. Ndavugira abantu bose, ntabwo mvugira Abanyarwanda gusa. Ndavugana n'abantu bose, ntabwo mvugana n'Abanyarwanda gusa. Bitandukanye n'indi mijyi yose. Mu mijyi koga ni ingeso. Koga mbere yuko ugiye mu kazi no koga mbere yuko ugiye kuryama. Ibyo rero ni challenges, si ibyo gusa. Kugira televiziyo mu cyaro ubu bigezweho kuko ubu iterambere ryaraje isi yose. Ariko ntabwo mu cyaro biri ku rwego rumwe n'urwo mu mijyi. Kuko mu cyaro umuntu afite smartphone ayisiga mu rugo akajya mu mirimo akongera gukora kuri smartphone ye kumugoroba. Mu mujyi tujyana na smartphone ahantu hose, mu mijyi dukora na smartphone ahantu hose. Bitandukanye no mu cyaro, si ibyo gusa. Mu mijyi tumenyereye ko mu cyaro umuntu yambara neza ku munsi wo kujya guterana, uw'isabato, uw'ijuma, umunsi wa karindwi. Usanzwe ndavuga abo ku cyumweru tumenyereye kwambara umwenda mwiza tugiye aho hantu. Mu mijyi kwambara neza ni iby'ibihe byose. Izo ni challenges. Mu mijyi ikintu cya mbere wiga, cya mbere ni ukwiga ko ikintu cyose serivisi yose izishyurwa. Kurya ni ukwishyura, kwihagarika ni ukwishyura, kunywa ni ukwishyura, kuryama ni ukwishyura, bigeze no kubyuka kwari ukwishyura. Mu cyaro biratandukanye cyane. Mu cyaro ibintu byose ni free, ibintu byose ni umwimerere, ibintu byose ntabwo bihangayikishije. Kugira amafaranga ntabwo bivuze kurya, kandi kubura amafaranga ntibivuze kubura ibyo kurya. Mu gihe mu mijyi bitandukanye, izo challenges zose zituma twiga cyangwa zatumye twiga kurwana nabyo no kumenya ibyo bintu bishya bitari bisanzwe mu buzima bwacu. Ni nabyo rero wowe muntu uri mu cyaro watinye kuza, uko waza kose ibyo uzabihasanga. Sindi kugutera ubwoba, gusa ndi kukwibutsa ko ari byiza guhura n'impinduka mu buzima, guhura n'impinduka wagizemo uruhare, guhura mu impinduka wateguye, guhura n'impinduka za buri kimwe cyose utazigera wicuza kubera ko wagizemo uruhare mu mitegurirwe yacyo. Ndi Last Corner, ikiganiro cyacu nakagaruka. Uyu munsi twaganiraga
ese birakwiye ko umuntu ava mu cyaro akajya mu mijyi, ese hari inyungu ziriyo? Yes, twasanze rero zimwe mu nyungu twabonyemo zirimo kandi zirahari. Hari guhura n'abantu bashya, hari guhura n'impinduka nshya, hari uguhura n'ukuri gushya tutigeze twemera tugize twumva. Urugero twatanzemo harimo ko ibintu byose mu mijyi byishyurwa, serivisi zose zirishyurwa bitandukanye no mu cyaro. Mu cyaro ntabwo ariko bimeze, ariko mu mijyi nimwe twabonye. Si n'ibyo gusa, twasanze mu mijyi kugira isuku ni itegeko, mu gihe mu byaro ntabwo ari itegeko. Ni bimwe bita occasionally, bivuze ngo bigomba kubaho ariko ntabwo ari itegeko. Ni isuku ariko ntabwo ari isuku y'itegeko, bivuze ngo y'itegeko igomba kubaho mu mijyi, kuko abo muhura bose baba bafite isuku, bivuze ngo nawe ugomba gusa nabo. Twasanze rero ari naho wigira imikorere mishya, twasanze ariho wigira ugukora birushijeho, twasanze ariho wigira ubuzima bushya, twasanze ariho wigira impinduka. Abantu benshi bava mu cyaro bakajya mu mijyi kugira ngo bazabashe guhindura ibyaro basize. Wabyumvise ko umuntu atajya ava mu mujyi ngo ajye guhindura icyaro yasize, ahubwo arabanza akava mu cyaro akajya mu mujyi, akazava mu mujyi akajya guhindura icyaro yasize. Niba ushaka guhindura icyaro rero ubona cyakunaniye, shaka iyo ujya, nubwo cyaba ari ikindi cyaro ariko kitari ikiwanyu, kitari icyo wakuriyemo, kitari icyo wavukiyemo. Shaka umujyi ujyamo, shaka icyaro kindi ujyamo, ubundi ujye guhindura ibyanze guhinduka ariko wabanje kuva iwanyu. Shimira abantu bari guhatana, bari gukora cyane, atari ukugira ngo bahangane nabo bari kumwe, ahubwo ari ukugira ngo bahindure, baca akagozi k'amateka yaranze ubuzima bakuriyemo, bavukiyemo, cyangwa se bwababanjirije, ababyeyi babo se, basekuru babo se, indi miryango. Imana ibahe imigisha. Nkwibutsa gukora subscribe kuri channel yacu, nkwibutsa gukora follow aho usanze ikiganiro cyacu. Amazina ni Bigaruka Colonel, kuri channel yacu ni I am Colonel Official, IG ni Bigaruka Colonel cyangwa se I am Colonel Official. Aho nabivuze nabi, YouTube channel ni I am Colonel gusa. Amahoro abane namwe. The Last Corner ntibisanzwe, dukomeje kubana mu kiganiro cya buri munsi, twibukiranya ubuzima tubayemo, twabayemo, tuzabamo, cyangwa se twanyuzemo, cyangwa se babanyuzemo. Rastafari, usigara amahoro. I really appreciate love. I mean, I appreciate love. Rastafari love. Rastafari. Peace and love. See you in the next episode. Ciao.